ukwemera kwanjye. Nemera ko u Rwanda ruzaba rwiza igihe nta munyarwanda uzongera kurebera mugenzi we mu ndorerwamo y'ubwoko, akarere cyangwa amasanira yo mu miryango. Nemera ko u Rwanda ruzaba rwiza igihe amatora y'abayobozi mu nzego zitandukanye azarangwa no guha uburenganzira busesuye abifuza kuyahatanira, bakajyana ibitekerezo byabo ku isoko ry'amajwi maze abatora nabo bagahitamo abafite imishinga izabagirira akamaro, aho kugendera ku marangamutima yaba ashingiye ku moko, ku karere cyangwa ku bindi byose bahuriyeho. Nemera ko u Rwanda ruzaba rwiza igihe itegeko nshinga rizarindwa kugirwa agatobero n'abari ku butegetsi mu nyungu zabo bwite. Nemera ko u Rwanda ruzaba rwiza igihe urwego rw'ubutabera ruzigenga rugakurikiza amategeko mu buryo bungana kuri buri wese, butagendeye ku cyene wabo, mu nyangire, mu nyumvishirize, mu mbikire, mu nyigirizeyo cyangwa n'urundi rugomo rwishingikirije amategeko. Nemera ko u Rwanda ruzaba rwiza igihe buri mwenegihugu aho avuka aho ariho hose azahabwa amahirwe angana n'ay'abandi mu kugera ku burezi bufite ireme, bityo iterambere rikazashingira ku baturage benshi bajijutse. Nemera ko u Rwanda ruzaba rwiza igihe ku isoko ry'umurimo akazi kazajya gahabwa uwagatsindiye mu ipiganwa riciye mu mucyo nta cyene wabo kigendeweho. Nemera ko u Rwanda ruzaba rwiza igihe buri mwenegihugu yaba uri mu Rwanda imbere n'uri mu mahanga hamwe yewe n'undi muturage w'isi wifuza gushora imari mu Rwanda bazabikora nta mpungenge y'uko utwabo twazatwarwa n'abafite ubutegetsi cyangwa bene wabo, cyangwa ngo bahuguzwe ibyabo mu buryo bw'amanyanga harimo nk'ibyadutse byo guteza nkana igihombo bamwe bagerekwaho imisoro y'imitekinikano ngo haboneke urwuho rwo guteza cyamunara imitungo yabo. Nemera ko u Rwanda ruzaba rwiza igihe ishoramari risesuye rivuye mu Banyarwanda y'impande zose z'isi rizahabwa karibu i Rwanda, maze inkunga y'amahanga ikazagenda nka nyomberi umunyarwanda akazamura mugenzi we mu iterambere risangiwe na bose. Nemera ko u Rwanda ruzaba rwiza igihe iyobokamana rizakorwa mu bwisanzure, buri wese akubahirwa imyizerere ye kandi iby'Imana bikaguma mu murongo yatanze, ntituzongere kubona abaherezabitambo bacinya inkoro ku buyobozi bw'igihugu ku bw'inyungu zabo bwite. Nemera ko u Rwanda ruzaba rwiza igihe abaruyobora batazongera kwitwaza amateka mabi rwanyuzemo ngo bayagire inkoni bakubitisha abandi, atari uguharanira ko atazasubira ahubwo bagambiriye kubigira intwaro igira abandi bene gihugu ibikange ngo batabone umwanya wo kugenzura no kunenga imiyoborere yabo. Nemera ko u Rwanda ruzaba rwiza igihe buri munyarwanda azagira uburenganzira bungana n'ubwa mugenzi we mu kwibuka be bazize amateka mabi y'igihugu cyacu, hirindwa ko hagira ubigenderaho ngo agira abandi bicibwa, abacira imanza cyangwa abaheze mu buzima bw'igihugu. Nemera ko u Rwanda ruzaba rwiza igihe nta muntu n'umwe uzitwaza umwanya arimo ngo yite abandi bene gihugu abanzi b'igihugu cyangwa abaterabwoba, kuko gusa bafite imitekerereze itandukanye n'iye mu buryo igihugu gikwiye kuyoborwa, cyangwa se kuko bafite ibyo bamunenga, iyo kanseri ntizongere kubaho ukundi mu Rwanda. Nemera ko u Rwanda ruzaba rwiza igihe ruzaba rufite amashyaka ya politiki atubakira imishinga yayo mu bitekerezo bitanya Abanyarwanda, bibabumbira mu dutsiko tw'amoko, uturere cyangwa se imyizerere nyobokamana yabo. Nemera ko u Rwanda ruzaba rwiza igihe umuco wo kurigisa abantu, kubafunga ubaziza ibitekerezo byabo bizacika burundu, buri munyarwanda akishyira akizana. Nemera ko u Rwanda ruzaba rwiza igihe umwuga w'itangazamakuru uzubahwa kandi ukagira ubwigenge, ntituzongere kubona umunyamakuru watawe ku wakajwiga kuko yashyize ku karubanda ibibi bikorwa n'abayobozi. Nemera ko u Rwanda ruzaba rwiza igihe umugenzuzi w'imari ya leta azajya akora umurimo we mu bwisanzure
maze abagaragayeho kunyereza ibya rubanda bagashyikirizwa ubutabera bose uko bakabaye nta byo kongera kuvuga ngo hari ibifi binini bidakorwaho. Nemera ko u Rwanda ruzaba rwiza igihe nta munyarwanda uzongera gukorera politiki hanze yarwo kubera ko afite ubwoba bwo kugirirwa nabi aramutse abigerageje imbere mu gihugu. Nemera ko u Rwanda ruzaba rwiza igihe abashinzwe umutekano, polisi n'igisirikare bazareka gukorera inyungu z'umuntu umwe bakarengera inyungu z'igihugu. Nemera ko u Rwanda ruzaba rwiza igihe abaruhagarariye mu mahanga bazashyira imbaraga mu kurengera inyungu z'igihugu cyabatumye aho kuvugira uwabashyize mu myanya barimo. Nemera ko u Rwanda ruzaba rwiza igihe ruzaba rubana n'amahanga mu bwubahane, imigenderanire n'ubuhahirane buciye mu mucyo, iby'ubushotoranyi bwa hato na hato no gusahura umutungo kamere mu yandi makungu bikaba kirazira kiziririzwa. Urwo Rwanda rwiza nifuza kubona ruracyari kure nk'ukwezi, ariko kandi nemera ko ahari ubushake nta kidashoboka. Njye niyemeje gutanga umusanzu wanjye namagana akarengane, kandi ndahamagarira abo dusangiye igihugu bose ngo nabo baze batange umusanzu wabo maze duhe u Rwanda n'abarutuye amateka mashya meza y'ejo hazaza. Nitwa Axel Kanijabo.